Reka dushime Imana yo iduhaye amahirwe yo kugera kuri mikoro ya radiyo, tuyishimire imbabazi zayo ko ari Imana itinda kurakara kandi ifite kugira neza kwinshi. Abadukurikiye twongeye kugaruka muri studio za radiyo kugira ngo twongere kwibukirana aho igihe kigeze, twongera kwiga ku ijambo ry'Imana n'icyo Uwiteka yabivuzeho. Dushimye Imana rero iba yaturinze, ntago biba byoroshye, ariko reka dushime Imana yuko ari inyabubasha kandi ari inyabushobozi. Turi mu masaha meza aho abantu batuje, ni muri weekend, abantu baba bavuye mu mirimo bakoze ku cyumweru, abavuye gusenga barimo baritegura kugira ngo baruhuke neza, kugira ngo bitegure kuzajya mu kazi ejo. Dushimye Imana rero yo yashyizeho gahunda nk'iyi ngiyi kuri mikoro ya radiyo. Ni umuvandimwe turi kumwe n'ubundi tumenyeranye kuri mikoro ya radiyo, Mbonigaba Job. Reka rero mbere y'uko dusenga tubanze twiragize uwo mwami watubashishije byose. Urakoze Mana yacu, turagushimye, tugushimiye ko uri umutunzi w'imbabazi, tugushimiye ko uri Imana ifite imbabazi nyinshi mu biganza byayo, itwihanganira idashaka ko twarimbuka ahubwo ushaka ko twihana. Duciye bugufi rero kugira ngo utubashishe kwihana by'ukuri, ubwo ijambo ryawe ryongeye kujya kubumbukira imbere yacu, yaba ari njyewe ugiye kurivuga, ari n'abagiye gutega amatwi. Turinginze cyane kugira ngo uhindure ibyanze guhinduka mu mibereho yacu, bitwiteguze kuza kwawe, maze ubwo ugiye gutereka intebe ku bicu tuzishimire kugusanganira, ntuhabwe icyubahiro. Turakwinginze cyane kugira ngo ube mu ruhande rwacu kandi uduhe gucika ku cyaha n'igisa nacyo. Abanyamakuru bakora kuri iyi mikoro ya radiyo tubasaba umugisha wawe. Turinginze cyane abafite imitima yo kuniha bashaka gucika ku byaha bagirire neza. Reka twese dukomeze kubonera ishya n'ihirwe imbere yawe. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Nshuti z'Imana, hari haciyeho iminsi tutabasha kubonana, si uko umuntu aba yirengagije inshingano ijyanye no kuza kongera gushyira ukuri ahagaragara, ahubwo reka mvuge ngo umurimo uba wamaze kuba mugari, kandi ni ukuri ndashima Imana ibitangaza irimo irakora. Abantu barimo barakira imbabazi ku bwinshi, abari baracitse intege mu by'agakiza barimo barasubizwamo imbaraga. Ni ukuvuga ngo ntago umuntu aba yicaye, ahubwo Uwiteka arimo arakora umurimo mu buryo budasanzwe kandi arimo arigaragaza. Benshi barimo barakira imbabazi z'Imana bagashima Imana, ati ndashima Imana ko nari nzi ko, ugasanga umuntu amaze nk'imyaka 20 asenga, ariko asenga iyo atazi. Iyo wumvishije ubuhamya nk'ubwo rero bwongera kugusubizamo imbaraga. Ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro kubwo umurimo wayo irimo irakora muri iki gihe cya none. Uyu munsi wa none ni ukuri reka twongere kubabwira ngo Imana irabakunda cyane, kandi niyo yemeye yuko iyi gahunda izaza ica kuri mikoro ya radiyo. Reka Uwiteka atubashishe kugira ngo dukurikire ibyigisho neza. Tugiye kwigana icyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ni ibiki bigomba kubanziriza kuza kwa Yesu no kurimbuka kw'isi yacu. Ni ibiki? Icyo ni ikibazo buri wese yakagombye kwibaza. Ese iby'Imana yavuze ni ukuri cyangwa ntago ari ukuri? Ese koko isi yacu izarimbuka? Ese koko Yesu azagaruka? Titire tubanze tuyumve neza. Ni ibiki bigomba kubanziriza kurimbuka bibanziriza kuza kwa Yesu no kurimbuka kw'isi yacu? Mana ishimwe cyane. Reka mbabwire ngo ubu ngubu ahatuzengurutse ni ukuvuga ngo hari ibimenyetso bidasanzwe bigaragaza yuko ibirimo biracaracara hirya no hino ku isi. Hari ibimenyetso bidasanzwe bigaragaza ngo iyi si yacu irimo irakamwa amakuru kandi igiye gushyirwaho iherezo. Rero niyo mpamvu nakongera kwinginga buri umwe wese ngo nyamuneka wongere guca bugufi, wegere Imana bigishoboka ko ibonwa, uyishakishe igishoboka ko ibonwa, Yesu atarava ku ntebe y'imbabazi. Isomo ryacu rya mbere turinjira muri Matayo igice cyaho cya 24. Tugiye kubanza twigiye ku mateka y'ibyo Yesu yasize atubwiye akiri kuri iyi si bigomba kubanziriza kuza kwe. Tugende turi amateka y'ibyabayeho
noneho tubone kwinjira ku mateka y'ibiriho aka kanya, noneho biduha ipica yo kutwereka ngo n'ibiri imbere uko byanze bikunze bigiye kongera, bigiye gushyirwaho iherezo, cyangwa se iby'Imana yavuze bigiye gusohora umurongo ku murongo. Imana ishimwe cyane. Reka twinjire muri Matayo igice cyaho cya 24. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yesu Kristo, Matayo 24, umurongo waho wa mbere n'uwa kabiri. Hari amagambo atubwira ngo iki? Ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Ngaya amagambo Yesu yabanje kuvuga. Ati hari ibimenyetso bigomba kubanziriza Yerusalemu yari iri imbere yiwe, ariko ibyo bikazaba ari ipica, ibizabaho bikazaba ari n'ipica izagaragara mbere y'uko ngewe ntereka intebe ku bicu. Tubyumve neza. Murongo wa mbere, Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa bamwe baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Murongo wa kabiri, arababwira ati ntimureba ibi byose? Ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Mbega amagambo! Wari urimo uragaragaza ibintu byiza, ibikorwa byiza, urimo uragaragaza inyubako ukuntu itatswe, ukuntu yari yagijweho zahabu, barimo baragaragaza ibikorwa by'ibigaragara. Ariko Imana ishaka agakiza ko mu mitima, baramaze gusezera niyo Mana barimo bazi ko ari umuntu ari mugenzi wabo barimo barabwira. Uwiteka ahita abivuga anyuze muri Yesu Kristo, dore ko yari Imana. Ahita batangariza ubuhanuzi bukomeye, arababwira tumva ibi murimo muranyereka, ntago hazasigara ibuye na rimwe rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Niki cyabaye kuri uyu mujyi wari udasanzwe? Uyu mujyi navuga witwa Yerusalemu. Reka dusome igitabo kimwe cyanditswe, icyo gitabo n'umwanditsi yagiye kwandika akora ubucukumbuzi, yari umuntu usenga Imana kandi yubaha Imana. Reka twumve ikintu yavuze muri icyo gitabo cyanditswe, ngiye gusoma mu gitabo cyitwa The Last Day Events, cyangwa se Evenement de dernier jour, ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Icyo gitabo niko cyitwa. Reka twumve uwo mwanditsi agiye kutwandikira ku by'uyu mujyi, cyangwa se uku kurimbuka kwa Yerusalemu. Yaratubwiye ngo ku ngingo ya 390 aratubwira ngo abantu ntibazahwema kubaka amazu ahenze y'agaciro kabarirwa mu mamiliyoni y'amafaranga. Aravuga ngo abantu bazubaka, kandi urebye koko uko iterambere rigenda ryiyongera, umva, iyo urebye ukuntu iyi si ifite umuvuduko w'iterambere, wabaga wari uri muri karitsiye runaka, wagenda hashira nk'imyaka 2 cyangwa se imyaka 3 cyangwa se 5, ugagaruka ugasanga hahandi hahindutse umujyi udasanzwe. Ngicyo icyo bita iterambere. Arangije aratwandikira ngo abantu bazubaka amazu ahenze mu mamiliyoni menshi, bazita by'umwihariko ku bwiza bw'imyubakire no gukomera kwayo. Ariko Uwiteka, umva amagambo Uwiteka yamweretse. Uwiteka yanyeretse ko nubwo akomeye bidasanzwe kandi ahenze, guhenda kwayo guhenda kwabo kukaba kwaramamaye, ayo mazu guhenda kwabo kukaba kwaramamaye, ayo mazu azagerwaho n'ibyasohoye ku rusengero rw'i Yerusalemu. Ni ibiki byasohoye kuri urwo rusengero rw'i Yerusalemu? Uyu mwanditsi yaratubwiye urwo rusengero bari baritonze bararwubaka mu buryo bwitondewe, rwubakwa n'abenjeniyeri navuga b'abahanga bari ku kigero cyo hejuru. Noneho biza kurangira urwo rusengero bigera ku kigero cy'uko, ariko ntabwo rwari rwubatswe ku bushake bw'abana b'abantu, ahubwo rwari rwubatse ku bushake bw'abana, kuri gahunda y'Uwiteka, kugira ngo abantu bajye bahasengera uwo mujyi by'umwihariko wa Yerusalemu.
wari utuwemo n'ubwoko budasanzwe, ubwoko bw'Imana, abantu Imana yaronse nk'uko mu Kuva 19 habivuga, kugira ngo bajye bamamaza ishimwe ry'abahamagaye. Imana ijya kubatoranya, ntago hari icyo yabaciye ku yandi mahanga, ahubwo ni imbabazi zayo. Nawe nuramutse urebye kugira ngo wowe ubeho cyangwa se njyewe mbeho, ntago ari uko abagenda ubuzima bwabo burangira hari icyo tubarusha, ahubwo hari impamvu Imana yagushyize ku isi, hari impamvu nanjye Imana yanshyize ku isi. Bavandimwe muduteze amatwi, reka tubabwire ngo Yesu aragukunda kandi agufitiye umugambi mwiza, ariko ikibabaje giteye agahinda, ubona icyo Uwiteka akwifuzaho ari cyo usohoza. Bitekereze neza, bitekereze neza, utazarira amarira impitagihe. Ijambo sinamenye rikunda kuza ryakererewe. Nyamuneka ucyumva iri jwi, turasabwa guca bugufi tukegera Imana, tukayisaba ikaduhishurira amakosa y'ibyo twivurugusemo, tukihana tugatunga amahoro yo mu mutima, maze tugasaba Imana ikatubashisha gusohoza ubushake bwayo. Bitari ibyo ngibyo, iyi si yacu ibirimo biraberaho n'ibimenyetso birimo biragaragara kuri iyi si, n'ibimenyetso bifatika kandi simusiga bigaragaza ko iyi si yacu igihe kimwe igiye kuzashyirwaho iherezo. Reka mbabwire ngo hari umwaka tuzatangira ntituwusoze, hari umunsi umuntu azinjiramo, bishobora gusohora umuntu ku giti cye cyangwa se bigasohora muri rusange, isi igashyirwaho iherezo. Umunsi akawutangira ariko ntawurangize, kubera yuko ubuzima bw'uwo muntu nyine buzaba bushyizweho iherezo. Mbese isaha yo kugenda kwawe nigera, uzasiga nk'uruki imusozi? Ese uzagenda ushimwa n'Imana basi mu muzuko wa mbere, ku buryo abantu bazishimira kuvuga ngo runaka bakazakubona mu muzuko wa mbere, cyangwa uzapfa urupfu umere nk'amakara atwika bwa mbere, no ku nshuro ya kabiri agashyirwa ku mbabura agatwikwa, ukazapfa kabiri nk'amakara? Uwiteka turinde urwo rupfu. Bavandimwe muduteze amatwi, reka mbabwire ngo ibyaduka birimo birabera muri iyi si yacu biragaragaza ko iyi si yacu umwuka w'Imana arimo aragenda yiyarura kuri benshi cyane. Rero cunganwa muntu uvuga ko usenga, waba warize cyangwa utarize, waba ufite idini cyangwa udafite idini, zurikana ngo Uwiteka agufiteho umugambi mwiza, kandi ni ukugira ngo ubeho umwubaha, narangiza nawe umwubahishe mu bandi. Reka tujye mbere. Aya ni amagambo Yesu yivugiye avuye mu kanwa ke, arababwira ngo ntihazasigara ibuye rigeretse ku rindi. Kuki Yesu yavuze ayo magambo kandi iyo nyubako ijya kubakwa yarubatswe ku bushake bw'Imana, bw'iyo Mana barimo barabwira gutyo, bari barimo barabwira bayiratira, Imana irababwira ati ntihazasigara ibuye rigeretse ku rindi. Niyo mpamvu yatumye abo bantu Uwiteka abivumburira, nta yindi nuko birengagije icyari cyazanye iyo Mana ku isi. Yari ije ibazaniye agakiza, ariko iza ibasanga ntibayimenya, bayigirira nabi. N'ikimenyimenyi Matayo 26:27 ugenda uhasome, urasanga byashoje bayigiriye nabi, bayibambye ku musaraba, bayibamba amanywa ava izuba riva. Ngaho tekereza neza. Rero ikintu cyatumye iyo Yerusalemu ishyirwaho iherezo, igatwikwa, igakongezwa, igasenywa, byatewe n'uko bageze ku kigero cyo kwigomeka ku Mana, bakimura Imana mu mibereho yabo, bakimika Satani, barangiza bagasigara barata inyubako, ntibarata Imana yababashije kugera kuri ibyo, bagasigara bo ubwabo bihimbaza, birangira Uwiteka nawe. Itegeko mu mategeko 10 Imana yandikishije urutoki rwayo, Imana yavuga ngo ndi Imana ifuha, ni Imana ifuhira izina ryayo. Bari bashatse bo kugaragaza Imana badashaka kugira ngo bayerereze, nayo ibakoze isoni, birangira uwo mujyi wa Yerusalemu ushyizweho iherezo. Ngiyi intandaro yo kurimbuka kwa Yerusalemu. Byaje kurangira mu mwaka wa 70, ingabo ziyobowe na Titusi zaraje uwo mujyi zirawugota, zirangije zirawurimbura, zirawutwika. N'urwo rusengero barimo bararata rwari ruyagijeho zahabu, rurangije rurasenywa, ngo bararusenye ku buryo hagati y'itafari n'indi bagiye barisenya, bakagenda bakuraho ku kazahabu banyagirijeho, na umva neza bararusenya, ntihasigara ibuye rigeretse ku rindi. Ni iyihe mpamvu ishobora gutera kuba Imana yakivumburira umuntu
ku kigero icyo ari cyo cyose, Imana yakivumburira agace runaka, umujyi runaka, cyangwa se iyi si yacu byatera gutuma Imana iyivumburira igayishyiraho iherezo. Nta yindi mpamvu ibitera, ni ukubera kwigomeka ku Mana, abantu bagatuka Imana bakayinywega kugeza ku kigero Imana iba imeze nk'aho yafashwe nk'aho nta gaciro ifite, bikarangiza Imana nayo ibashyiriyeho iherezo. Isomo rya kabiri turayisanga mu gitabo cya Daniyeli igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 5. Ubwo ni ubwami bwa Babuloni, ubwami bwa mbere bwayoboye iyi si yacu buyibumbiye hamwe. Ubu bwami twibukiranye twagiye tubibona mu byigisho byatambutse, ni ubwami bwabumbiye iyi si hamwe buyitegeka guhera mu mwaka 605 kugeza mu mwaka 539 busoza igika cyabwo. Bwari ubwami buyobora isi yose nzima buyibumbiye hamwe. Bwari ubwami navuga ko bwari buri super power, ariko igihe cyarageze bushyirwaho iherezo. Kubera iyihe mpamvu? Kubera yuko nabo bageze ku kigero cyo gusuzugura Imana bakayinywega. Imana nayo ibakoze isoni, ibyabo ibishyiraho iherezo. Mbere y'uwo mwaka guhera muri 625, kuko icyo gihe babaraga bamanuka, bwari buyobowe na Nebukadinezari. Ni ukuvuga ngo arangije abusigaho umuhungu we, noneho umuhungu we niwe wabashije kugera ku kigero cyo kuyobora isi nzima, cyangwa se mu bwami bwa Babuloni, ariko ayibumbiye hamwe. Ubwo ndimo ndavuga ise witwaga Nebopolazari. Arangije muri 605 aratanga ubwami abusigira umuhungu we witwaga Nebukadinezari, ayobora isi nzima ayibumbiye hamwe. Igihe kiragera yigomeka ku Mana. Mu cyaho cya 4 cya Daniyeli yahawe imiburo myinshi, kugeza igihe yaje kugera igihe yatemberaga uwo mujyi. Amaze kuwutembera, aho kugira ngo ahimbaze Imana yamubashije kugera kuri ibyo bikorwa, arangije atuka Imana, aravuga ngo ngiyi Babuloni yanjye niyubakiye. Imana yahise ikora ku bwonko bwe, yabona abantu akabona nk'inyamaswa, yabona inyamaswa akazibona kari bagenzi be. Birangira avuye mu bwami, aragenda ajya mu ishyamba ajya kurisha nk'inyamaswa. Aragenda hamara imyaka 7. Nyuma aza kongera gusubizwamo ibitekerezo bya kimuntu, abona ukuntu umusatsi wabaye, abona ukuntu inzara zabaye. Arangije yibuka ko mu ijuru hari Imana ifite ububasha n'ubushobozi, yongera kwihana. Arangije asoza ubuzima bwe avuga ngo ni Imana inyuranye ibihe n'imyaka, yimika abami ikimura abandi, ikora icyo ishatse no mu ngabo zo mu ijuru. Nta muntu ushobora kuyirwanya ngo ayibaze ngo ariko ubundi uragira ibiki. Arangije mu gihe yari yaragiye mu ishyamba, hari abandi bami bayoboye, hari Rabushire Mariduke, Rabonide n'abandi bagiye batandukanye, kugeza igihe umwami wa nyuma yaje kuyobora ubwo bwami bwa Babuloni, n'uwo bita Berushazari. Ni igiki uyu mwami Berushazari yakoze kitigeze gikorwa n'abandi bami, cyahise gituma ubwo bwami Imana ibushyiraho iherezo? Mu bigaragara ntabwo ubwo bwami bwari kurimbuka. Reka mbabwire amateka aho gace gatoya y'ubu bwami bwa Babuloni. Ni ubwami bwari bwubatswe ku buryo uwo mujyi wari ubwo bwami bwa Babuloni, uwo mujyi wa Babuloni wari uzengurutswe na korutire ebyiri, ibikuta bibiri. Hejuru y'igikuta kimwe umusirikare uhetswe n'ifarashi akabisikana n'undi musirikare uhetswe n'ifarashi, umwe agenda mu cyerekezo kimwe, undi agenda mu kindi cyerekezo. Barimo baragenda muri direction zero opposite. Hagati y'igikuta kimwe n'ikindi gikuta hari harimo uruzi cyangwa se umugezi wa Ufurati. Noneho hanze usohotse mu mujyi wa Babuloni hari ibyobo birebire cyane, bari barabyubatse byararenzweho n'ibyatsi, bavuga ngo umwanzi uzashaka gutera uyu mujyi wa Babuloni azabanza arokere muri ibi byobo. Naramutse arenze ibi byobo, igikuta cya mbere kizamutangira. Narenga igikuta cya mbere azagwa mu ruzi, amazi amutemba napfe. Narenga ayo mazi, igikuta cya kabiri kizamutangira. Naramutse arenze icyo gikuta, mo imbere mu mujyi hari harimo iminara 250. Hari ikoranabuhanga riri ku kigero cyo hejuru, ku buryo uwageraga muri uwo mujyi amakuru yabraraga ageze ibwami, bakamenya ibirimo birakorerwa muri uwo mujyi.
neza ku buryo aba basirikare batangaga itumanaho ryari riri ku kigero cyo hejuru neza. Noneho n'umwami yari yaratanze itegeko ngo bahinge imbuto ngufi kugira ngo hatazagira umwanzi ubinjirira. Nibavuga ngo Babuloni yari ikomeye, koko Babuloni yari ikomeye, nta n'ikintu cyari kuyihangara. Ariko iyo abantu bageze ku kigero cyo kwigomeka ku Mana, ni ukuvuga ngo Imana ishyira iherezo kuri bene abo bantu, yaba ari umuntu ku giti cye, yaba ari abantu muri rusange, yaba ari umujyi ukoze umudugudu w'igomero, yaba ari abize n'abatarize, yaba ari idini. Imana isezerera abo bantu neza bagashyirwaho iherezo, atari uko Imana ibanze, ahubwo ari uko bamaze ku kigero cyo gukora Imana mu jisho no gutuka Imana. Byaje kugenda gute kuri uyu mwami Belushazari? Igitabo cya Daniyeli igice cyaho cya 5 umurongo wa 5 haratubwira ngo iki? Reka twinjire muri Bibiliya twihute cyane kugira ngo tuze kumenya amateka y'ibirimo birabaho, aho ibinyamakuru byanditse byarushye kubera ibirimo birabera kuri iyi si yacu, nyamara bikaba ari amakuru simusiga agaragaza ngo iyi si yacu igiye gukongezwa, igiye gutwikwa, ibyayo biri bugufi gushyirwaho iherezo. Muvandi uduteze amatwi, urabona uhagaze mu ruhe ruhande? Nta bimenyetso ubona simusiga wirirwa usoma ku binyamakuru bigiye bitandukanye bigaragaza ngo iyi si yacu imaze gukora umudugudu w'igomero? Nta kabuza, wabyemera utabyemera, iyi si igiye gushyirwaho iherezo, igiye gukongezwa. Ikimbabaje ni uko udafite ubugingo buhoraho ngo ube ufite imbabazi z'Imana. Nyamara ibyigisho byagiye bitambuka kuri mikoro ya radiyo byagiye bitwereka icyo umuntu yakora kugira ngo arokore amagara ye, abashe kwiyunga n'Imana, asanga abahemukiye abasaba imbabazi, abane n'abantu bose amahoro. Daniyeli igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 5 hari amagambo avuga ngo iki? Titira atubwira ngo umwami agira ibirori abona intoki zandika ku rusika. Murumva intandaro yatumye abo bantu bagera ku kigero cyo gutuka Imana. Baragiye kugeza igihe bagiye bibagirwa Imana, bagira ibirori, baragenda umva ngo bari basigaye banywa inzoga nk'uko umuntu anywa amazi. Noneho rero ahantu hari ikintu cyitwa inzoga ntihatangwa n'ikintu cyitwa ubusambanyi. Baragiye bagera ku kigero ngo uko umuntu yanyweye inzoga akajya afata umugore ashaka, agafata umukobwa ashaka, ubusambanyi. Reka mbabwire, ibimenyetso biriho kugeza ku kigero abantu batakinyejejwe n'abagabo. Ukareba ukitegereza ukabona abakobwa beza, ukabona amahano y'ibirimo birabera kuri iyi si yacu. Ni inkuru mpuruza igaragaza ngo iyi si yacu igiye gukongezwa, igiye gutwikwa. Ubutinganyi bumaze gufata intera ku kigero umuntu atabasha gusobanura. Ubusambanyi, yewe ibyo gusambana abantu bahuje ibitsina ubu bisigaye bimwe navuga ngo ntabwo bikigezweho. Abantu bageze ku kigero, nawe ureba ibirimo biratambuka mu binyamakuru hirya no hino, aho abantu basigaye bisambanyisha. Nta nubwo ari n'umuntu ku muntu, wapi, nta nubwo ari ibintu birimo biraba muri iki gihe cya none, no kubivuga uba wumva biteye isoni. Ariko bitinde bitebuke, Bibiliya iravuga ngo icyakoza Satani ahemba nabi. Ibyo ngibyo bibaho bikarangira Satani iby'umuntu bikarangira bigiye ahabona. Ariko n'Imana yarabivuze mu munyezaburi, Dawidi arabyandika mu gice cya 50 cya Zaburi umurongo wa 21 avuga ngo urabikora nka kwihorera, ukibwira ko mpanye nawe, nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Muvandi, nta bimenyetso simusiga. Reba mu bihugu bikomeye hirya no hino ku isi, mu byo Yesu yavuze muri Matayo 24, ugenda usoma icyo gice neza utuje. Ni mu masaha abantu bakagombye kuba batuje, nta jagari, mu masaha yo kuruhuka. Ubanza witegereze ibirimo birabera kuri iyi si yacu, n'ibimenyetso bikwereka ngo Yesu ari bugufi, agiye gutereka intebe ku bicu. Tugarutse kuri titire yacu, iratubwira ngo ni ibiki bigomba kubanziriza kuza kwa Yesu no kurimbuka ku isi yacu. Ntabyo urimo urabona?
ikimbabaje ni uko ufite bibiliya ukaba uyitunze mu rugo iwawe ukaba udashaka kuyisoma. Niba udashaka kuyisoma ntaho utandukaniye na wa mwana wabyirutse iwabo basenga. Uwo mwana arangije iwabo baragenda bagiye kumwohereza ku ishuri, bamuhereza bibiliya, ariko baramubwira ati turabizi ko ku ishuri uzahura n'ibibazo bigiye bitandukanye. Baramubwira ngo nujya uhura n'ikibazo ujye upfuka musenge, usome ijambo ry'Imana, ubundi Imana izaza ikubera igisubizo kuri buri kibazo cyose. Umwana ati yego. Baragenda mbere kumuha iyo bibiliya, baragenda afata bibiliya hagati y'urupapuro n'urundi, bagenda bashyiramo amafaranga agomba kumukemurira ibibazo byose yagombaga guhura nabyo ku ishuri. Barangije baramwihora, ntibanamusura ngo bamuhe na Richard Poshe, baramwihora amuga ati genda mu kwizera. Arangije aragenda, uwo mwana wasengaga aragenda ahura n'abandi bana, yaduka n'ikigare gikomeye, aragenda ibyo gusenga arabiparika, aragenda afatwa n'imico y'ubupagani. Iwabo bamuvugisha ati ni ukuri ndasenga papa, mama ndasenga n'ubundi acyubaha Uwiteka. Bakajya hamagara ati mfite ibibazo ibi n'ibi, pfuka mubwire Imana, kuko bari bazi icyo bakoze icyo ari cyo. Bibiliya uko yayitahanye niko yayigarukanye. Agarutse kugeza igihe ibibazo byamurenze arataha, ababyeyi baramubwira ati warasenze ubura n'ikimana. Arangije arabwira ati ni ukuri narasenze ariko ntago nigeze mbona igisubizo. Baragenda ati genda uzane bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Baragenda babumbura bibiliya, bagenda asanga ibibazo byose byari gukemurwa n'isomo ababyeyi bamuhaye. Waba wicaranye bibiliya ikaba yaravuze ibitaraba, bikaba birimo birasohora aka kanya turimo turavugana, ukaba utazi kirimo kirajya mbere, nyamara iyi si ikaba igiye gukongezwa. Yesu yaragiye ku musaraba agapfa atanze ubugingo bwe kugira ngo abe incungu kuri twebwe, ukaba utarambura akaboko ngo wakire izo mbabazi z'Imana. Ubu si ubu koko ndirire kuri iyi mikoro ya radiyo mbabwire n'iki kintu basi se n'iki umuntu yakora kugira ngo abantu babashe kubona yuko ibirimo birabera kuri iyi si yacu ari pica simusiga igaragaza ko isi yacu igiye gushyirwaho iherezo. Wabyemera utabyemera, waba ufite idini waba udafite idini, waba warize waba utarize, umwanya wose waba urimo, ndakubwiza ukuri, ongera uce bugufi. Yesu acicaye ku ntebe y'imbabazi. Mbere y'uko imbabazi zikurwa ku isi, nyamuneka egera Imana. Murongo wa 5, uwo mwanya haboneka intoki zandika intoki z'umuntu zandika ku rusika rukomeye rw'inzu y'umwami aherekeye igitereko kitabaza. Umwami abona ikiganza cyandika. Icyo kiganza cyandikaga iki? Murongo wa 25 w'igice cyaho cya 5 cya Daniel. Kandi ibyanditse ubwo bagezeho birabayobera, izo ntoki zikimara kwandika neza, icyitwa inzoga bari banyweye zahise zibashiramo. Zimaze kubashiramo, umva ngo umwami impamvu yateye izo ntoki kwandika ku rusika, baragiye banywa inzoga, baragenda barinezeza, bakora ubusambanyi, bakora buri kimwe cyose, bagera ku kigero bumva bo biyiringira. Baravanga ariko ni igiki tutigeze dukora ngo twinezeye ko twumva twinejeje? Umwami afata ijambo Berushazari avuga ngo ni iki tutakoze twakagombye gukora. Arangije abati ndibutse harya ngo hari ibikombe byaturutse Yerusalemu bitajya bikorwaho, nimugende mubizane tubereke ko twebwe dufite ubushobozi. Umva ati ntago izo mana z'i Yerusalemu, iyo mana y'i Yerusalemu tutazi ntago irusha imana z'ahangaha i Babuloni. Hari imana zitandukanye ngo Eniri, izitwaga Mariduke, izitwaga Isitari, zahari imana zigiye zitandukanye, zitanga urubyaro, zitanga umutekano, zitanga imvura, umva izitanga uburumbuke, zari imana z'amoko menshi. Nasomye amagambo ngo abakristo benshi bafite imana yitwa Mamoni, ikigirwamana cy'amafaranga cy'ubutunzi. Cyo kikagenda kikakubuza gahunda yo gusenga, ikagenda ikazimira, ukagenda ugacirika umutwe mu by'isi, gahunda y'Imana ikagucika burundu, ibyo gusenga bigasibangana, ugasigara ku izina gusa ngo uri umukirisitu. Byo ntacyo bimaze. Umva, uziga ibya mukobwa narasabwe, uziga ibya mukobwa narasabwe. Reka nongere mbabwire bavandi, nukuri Yesu arabakunda cyane, kandi nukuri abategeye ibiganza, nukuri nimwongere muce bugufi.
reka dukomeze tujye mbere. Uwo mwami arangije aravuga ngo nimugende muzane ibyo bikombe. Ngewe umva Berushazari ati ngewe Berushazari ntago iyo mana y'i Yerusalemu nta kintu uvuze imbere yanjye. Arangije ngo bamaze kubizana, igitonyanga kimwe cy'inzoga kikimara kugera muri ibyo bikombe, ngo byanganaga nko gukoza ugukoza urutoki mu ijisho ry'Imana. Ngo hahise haboneka ikiganza cyandika ku rusika, cyandika aya magambo avuga ngo kandi ubwo binanirwa gusobanurwa, haza Daniel aravuga ngo kandi ibyanditswe nibyo ibi meni tekeri ufarisine 26, kandi bisobanurwa bitya. Meni risobanurwa ngo Imana ibaze imyaka umaze ku ngoma, iyishyiraho iherezo 27. Tekeri risobanurwa ngo wapimwe mu gipimo usanga ko udashyitse 28. Kandi peresi risobanurwa ngo ubwami bwawe buranyazwe buhawe abamedi n'abaperesi. Mbega agahinda! Neza akimara kuvuga ayo magambo bashatse kumugororera, Daniel avuga ngo jyana ibyawe, kuko yabonaga n'ubundi ibyabo birangira ngo uko yabisikanye, akimara gusohoka muri uwo mudugudu w'igomero, yabisikanye n'ingabo za Kuro zaraje zitwika uwo mujyi. Umva, abantu baricwa, abantu barapfa, umujyi barawutwika, wigarurirwa n'abamedi n'abaperesi. Ngiryo iherezo ry'abatubaha Imana, ngiryo iherezo ry'abantu bigomeka ku Mana. Ni ibiki? Ibinyamakuru byanditse bikaruha mu gihe kitarenze ukwezi, birimo biracaracara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ku ma YouTube, hirya no hino ibinyamakuru byavuze byarushye. N'uyu munsi wa none umva navuga ngo n'ubu biracyandika. Umva, wino yashyizweho ko kirandika. Niye mpamvu yateye gushya ku mujyi wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umujyi udasanzwe wari utuwemo n'abakire batunze amamiliyari n'amamiliyari. Umujyi wese, buri wese yatekerezaga ngo wangezayo. Uyu mujyi witwa wo mu gace ka California, umujyi witwa Los Angeles. Ni ibiki byatumye uyu mujyi ukongoka? Ese koko iby'uyu mujyi byari byaravuzwe mbere y'uko bibaho? Kuki abantu bahanurirwa ubuhanuzi ntibabwiteho? Reka twinjire muri Bibiliya. Muri Bibiliya, igitabo cy'umubwiriza, igice cya mbere, umurongo waho wa 9, haravuga ngo ibyabayeho bigomba kongera kubaho. Niko iryo somo rivuga. Noneho mu gitabo cya Obadiya, reka twumve Obadiya icyo yavuze nawe. Ni igice kimwe. Obadiya yavuze iki? Mu gice n'ubundi igice kimwe, umurongo wa 15 n'uwa 16. Ni ibiki bihanditse? Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isirayeli. Ni ibiki Imana ishobora guhora abantu bagashyirwaho iherezo? Umurongo wa 15, kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi, uziye amahanga yose, uko wagenje niko uzagenzwa, ibyo wagize bizakugaruka ku mutwe. Urumva aya magambo? Ibyo umuntu akora nibyo byongera bikamugarukira. Igitabo cy'Abagalatiya, igice cyaho cya 6, umurongo wa 7 n'uwa 8, haravuga ngo iki? Reka twumve amagambo ahanditse. Duhure muri Bibiliya twumve amagambo ahanditse. Abagalatiya, igice cyaho cya 6, umurongo waho wa 7 n'uwa 8. Nimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. 8, ubibira umubiri we muri uwo mubiri azasarura kubora, ariko ubibira umwuka muri uwo mwuka azasarura ubugingo buhoraho. Amen. Murumva yuko ibyo umuntu akora ari nabyo asarura. Ibi ngiye kuvuga nibyo byabaye mu gace mbere yuko igihe cyo kwa Nowa kirimbuka. Umujyi Nowa yaburiye yari atuyemo, arababwira ati nyamuneka imvura izagwa. Barabinywega, barabisuzugura, barabipinga, kugeza igihe
igihe cyo kwa Nowa abantu bararimbutse, basomanura, abantu barapfa kubera kwigomeka. Umva, barapfa barashira. i Sodomu n'i Gomora Imana itanga umuburo inyuze muri Aburahamu, inyuze muri Loti. Mugende mu bisomo by'igice cya 19 cyo mu itangiriro. Imana yababuriye atumva, uyu mujyi ugiye gukongoka, ngo bari bari ku kigero cyo gusambana ari ubutinganye. Imana ibaha umuburo mbere y'uko harimbuka, irababwira ati nyamuneka nimwihane ibyaha byanyu. Abantu bakosora amafuti y'ibyo bivurugutamo, barangize batera hagati mu ryinyo, bagira ngo iby'Imana yavuze, bagira ngo Imana ni mugenzi wabo. Reka mbabwire, nushaka gukina uzakine na mwene wanyu. Niba ufite n'umugore muzakine, ukine n'umugabo wawe, ukine n'abana bawe, ariko ntuzakine n'Imana. Ntago munganya amaboko. Icya mbere, wowe ufite itangiriro ukagira n'iherezo, ariko icya kabiri, Imana nta tangiriro igira, nta n'iherezo igira. Ntuzakine rero, ntuzakine n'Imana, ntago munganya. Icyo nakubwira cyo ni kimwe, uzegera Imana uce bugufi, uyihaneho, ugendere mu murongo w'icyo Imana igushakaho. Ibyo byabaye mu mujyi wo kwa Nowa, mujyi Nowa yari atuwemo. N'ibyabaye i Sodomu n'i Gomora byari byarahanuwe, bivugwa mbere y'uko iyo mijyi irimbuka. Byaje kurangira ari kwa Nowa barapfa, ari igihe cy'i Sodomu n'i Gomora umuriro n'amazuku urahatwika. Abagerageje kuzimya uwo muriro byaranze, birangira n'abantu batikiriye muri iyo mijyi. Ariko umva impamvu abantu bagomba kuburirwa. Umva impamvu abantu bagomba kuburirwa. Umva impamvu. Noneho ngere no ku ngingo igaragaza ngo ibyabaye byari byarahanuwe n'umuhanuzi w'umunyamerikakazi witwa Ellen G. White. Uyu nguyu mu basenga mu itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi baramuzi, kuko ibitabo byabo byinshi byanditseho uyu muhanuzikazi w'umugore witwa Ellen G. White. Ni ibiki yanditse? Akabivuga mu mwaka w'igihumbi. Yabyanditse mu uhe mwaka? Yabyanditse bitaraba mu gihumbi. Umva igihe yabivugiye, mubanze mwumve imyaka imaze. Bimwe yabyanditse mu 1902, ariko ibijyanye n'uyu mujyi wa Los Angeles, ibyirimbuka byaho yabivuze mu 1906. None bisohoye mu kwezi kwa mbere 2025. Abizi imibare ngaho ni mubare imyaka imaze gutambuka. Byari byanditse mu bitabo byabo, mu nyandiko yagiye yandika by'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Ngewe mbifite mu gitabo byakusanyirijwe hamwe mu byo yanditse mu gitabo cyitwa Événements de dernier jour cy'igifaransa. Noneho mu cyongereza ni Last Day Events. Noneho ikinyarwanda cyandiwe mu kinyarwanda kikaba cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Ni ibiki uyu muhanuzi w'umunyamerika, uyu mumama witwa Ellen G. White Imana yakoresheje akandika ibitaraba, Imana ikabimunyuza imbere, bikaba bisohoye iki gihe? Iyo ni pica igaragara ngo iby'Imana yavuze bitinde bitebuke. Kuri ya ngingo ya titire yacu, ni ibiki bigomba kubanziriza kuza kwa Yesu no kugaruka no kurimbuka kw'iyi si yacu? Bitinde bitebuke ibyavuzwe, iby'ijambo ry'Imana ryahanuye. Wumva neza, nubwo byatinda ubitegereze, ntago biri bugufi. Yesu agiye gutereka intebe ku bicu, kandi iyi si yacu igiye gushyirwaho iherezo, kandi zatwikwa n'umuriro n'amazuku. Umva ko abahanga bazi mu kuzimya za kizimyamwoto n'indege zazimije muri uyu mujyi, muri aka gace ka Los Angeles, cyangwa se muri aka gace kitwa Hollywood, ahatunganyirizwa hatuye ibyamamare n'abakire bakomeye. Ariko reka mbabwize ukuri, hamaze gutikira imitungo myinshi tutabasha gusobanura. Umva, reka mbanze mpere ku mujyi yari yavuze ibyawo. Ni umujyi witwa San Francisco. Yavuze ibyawo. Reka dusome muri icyo gitabo ku ngingo ya 398. Ni ibiki yahavuze ku ngingo ya 398? Reka twumve amagambo yahavuze. Yaravuze ngo umutingito ukomeye wibasiye umujyi wa San Francisco uzongera ukurikirwe n'ukundi kwigaragaza
kw'imbaraga y'Imana. Amategeko yayo yarishwe. Abantu basigaye bayahonyora amategeko y'Imana. Ushobora no kubaza usengera mu idini runaka ubwira ati amategeko y'Imana ngo nayahe, wamubaza itegeko rimwe, hari naho wagera ku ngingo y'irindi tegeko agahita akubwira ngo reka ntago iryo tegeko, ukamaza ngo ntugasambane uraryemera, ndaryemera, ntukibura ryemera, ndaryemera. Wamubaza indi ngingo y'amategeko agahita akubwira ati reka ngo ibyo ngibyo yose yarangije ku musaraba. Nimba uvuga ko ntugasambane wemera ko ari itegeko ry'Imana, ukavuga ngo ntukice, uzibeshye wice, na leta ikumanike, no mu bakumanika nanjye ndimo, kuko ni umva kwambura undi muntu ubuzima. Ariko wagera ku yindi ngingo y'amategeko, reka mbamenere ibanga mbabwire ngo twitonde cyane. Hari ahantu Imana yandikishije urutoki, ni ahantu hatatu Bibiliya itubwira. Ahambere ni ku musozi Sinayi mu Kuva igice cya 20, Imana itanga amategeko, yandikishije urutoki rwayo. Kabiri, ubwami bwa Babuloni burimbuka, yandikishije urutoki rwayo ku rusika. Gatatu, muri Yohana igice cya 8 hafatwa umugore yasambanye, Imana yongeye kwandikisha urutoki rwayo. Aha kane ariko Bibiliya itatubwira, yongera kwandikisha urutoki rwayo, yanditse agakiza igasinyishije ari isinya mu mutima w'umuntu, ikandikisha urutoki rwayo muri uwo mutima wakiriye agakiza. Aho niho hatatu Imana ivuga handitse muri Bibiliya. Uzitonde umuyobozi, yaba ari umwami, yaba ari umutegetsi, aramutse afashe agafata akagira ingingo asinyaho, akateraho kasha, agashyiraho umukono we, akavuga ati bibigiye mu mategeko, nuramutse ubirenzeho uzahanwa kandi uzahura n'itegeko. Muntu usibanga umva, ugenda ukandagira amategeko y'Imana uko wishakiye, umva nzaba ndeba. Ntago bitinze Yesu Kristo agiye gushyira intebe ku bicu. Nzaba ndeba benshi cyane, Ibyahishwe 6 guhera ku murongo wa 15. Iyi si izaba abana ntoya, abagabo bajye kubisa atari abagore, ari abakomeye, ari abayobozi b'ingabo, niko Bibiliya imbwira, abami, abize n'abatarize, ab'imbata n'ab'umudendezo. Benshi bazaba batarigeze baha agaciro icyo bita imbabazi z'Imana. Umva, bazajya gushaka aho bihisha, ariko icyo gihe bizaba byarangiye. Ijambo sinamenye rikunda kuza ryakererewe. Abandi barajya mu by'agakiza bakivanamo uko bishakiye. Bibiliya ivuga ngo abantu bava mu masezerano nta mpamvu nibo bagiye kuzakorwa n'isoni. Nimba uzi ko yigeze kugirana isezerano n'Imana, wakagombye iki nicyo cyabakagombye kuba igihe cyo kunamba ku masezerano, kuko n'ibimenyetso bigaragaza ngo iby'Imana yavuze bigiye gusohora. Muvandi, wabereye maso ubugingo bwawe, ubitekereze neza. Umva, arangije ngo amategeko yayo yarishwe, imijyi yamaze kwanduzwa n'icyaha. Nimwige amategeko, nimwige amateka yanenewe. Umujyi w'Ineneve murawuzi, muzagende musome muri Bibiliya, twavuze ibyabo mu byigisho byagiye bitambuka. Imana yohereza Yona ngo atange umuburo ugenewe by'umwihariko uwo mujyi wononekaye. Ubutumwa bwinshi busa n'ubwawo muri ibi bihe byacu bwakagombye gutangwa iyaba imijyi mibi yari ifite ubushake bwo kwihana nka Nenewe. Ni ukuvuga ngo aya magambo yayanditse yayavuze mu 1906, avuga iby'uwo mujyi utararimbuka. Arangije aravuga ngo igihe uwo mujyi wari urimbutse, umva amateka agaragaza iki kuri uwo mujyi? Uwo mujyi wa San Francisco, uwo ni umujyi wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, guhera ku itariki 18 kugeza kwa 19 z'ukwezi kwa 4 mu 1906, ari naho yanditse ya magambo. Habonetse inkongi y'umuriro iragenda uwo mujyi irawutwika, umutingito udasanzwe uratigisa amazu, ama etaje, inyubako zari zikomeye. Harangije hagwamo abantu 503.
noneho ibyabaruwe mu byangiritse hangirika miliyoni 350 bya miliyoni by'ubutunzi bwatikiriye muri uwo mujyi. Ngaho fata izo miliyoni zose uzizane muri 2025, ubwo zaba zigeze ku mamiliyari agana iki? Ibyo ni umujyi wabayeho, ibyawo bibaho birasohora. Ni ibiki uyu muhanuzikazi w'umunyamerika yavuze bitaraba akabivuga kera, tukaba turimo turabibona muri 2025, biduha ipica yo kugaragaza ngo iyi si yacu igiye gushyirwaho iherezo. Reka turebe muri cya gitabo nk'uko nabivugaga, Les événements de dernier jour cyangwa se last day events cyangwa se ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, ku ngingo ya 385. ni ibiki yanditse muri icyo gitabo? 385 yaranditse ingingo ifite umutwe uvuga ngo ibyago biri hafi yo gusukwa ku migi. Ibyago biri hafi gusukwa ku migi. Umva, arangije arandika avuga ngo iherezo riri bugufi, kandi buri mujyi wose bidatinze ugiye gukozwa hirya no hino. Hazabaho urujijo mu migi yose. Ikigomba kunyeganyezwa cyose kizanyeganyezwa, kandi nta n'agace tuzi ku bigiye kubaho. Ubwo uko yabonaga biteye ubwoba. Ibyago bizaba bingana n'urugero rwo gukiranirwa kw'abantu ndetse n'umucyo w'ukuri bazaba barakiriye. Yabyanditse mu 1902. Umva, aravuga ngo ibihano bizisuka kuri iyo migi bizaza bingana n'urugero rw'ibyaha rw'ibyo bivurugusemo. Nawe urebe ibyo ukora, urebe icyo umutima nama wawe ukubwira, nimba ukikwemeza yuko ibyo ukora ariko bigeze ku kigera abantu batagitinya no gukorwa n'isoni, basige bakora amahano bigasohoka, mbega birimo biracaracara. Icyakoze umva, reka mbabwire, iyi si yacu izasoza nabi. Ingingo ya 386. Iyaba ubwoko bw'Imana bwashoboraga kwiyumvisha irimbuka ryegereje rigiye kwisuka ku migi itagira ingano, isigaye kuri ubu yirundumuriye mu bikorwa byo gusenga ibigirwamana. 387. Igihe kiregereje ubwo imigi ikomeye izahanagurwaho, kandi yose yagombaga kuburirwa ku bw'izo manza ziyitsatiriye. Niyo mpamvu mbere y'uko Imana ijya kugira icyo ikora, irabanza igatanga imiburo ukira agakira. Iki gihugu cy'Amerika, mukibuke abakivumbuye, Christophe Colomb na Miguel Vespucci ni bamwe mu bantu bari bacitse akarengane kababatotezaga mu Burayi. Barangije umva kuba ari super power byahanuwe mu Byahishuriwe 13. Imana yari yarabivuze bitaraba, ariko barangije umva bahagurutse bari kuri misiyo y'Imana, bafite gahunda yo kwamamaza Imana mu isi. Ariko ubu gahunda yo kwamamaza Imana bayishyize hasi. Umva, babeshaho uwo bashatse, uwo batabeshejeho uwo badashaka bakamukuraho. Ngaha Amerika igeze. Umva, ikindi n'ikimenyimenyi mu mafaranga yabo, kubera ko bari baje kuri misiyo y'Imana, baranditse ngo mu Mana niho honyine dufite icyizere, kuko mwitangira ryabo. Ariko bageze ku kigero cyo kuba barimo baratuka Imana. Umva, ni iki cyateye uyu mujyi witwa Los Angeles kuba ushyizweho urimo uratwika ukaba urimo urashyirwaho iherezo? Byari byarahanuwe na mwene wabo w'umunyamerika witwa Ellen G. White, abivuga bitaraba. Umva, ku ngingo ya 388, inyubako zabonwaga ntizashobora kugira icyo zaba zizahinduka umuyonga. Aravuga ngo neretswe amazu ahenze bihebuje yabonwaga nk'atahangarwa n'inkongi y'umuriro, maze nk'uko Sodomu yarimbukiye mu birimi by'umuriro wo guhora k'Uwiteka, uko niko izo nyubako z'ibitabashwa zizahinduka umuyonga. Inyubako
arangije aravuga ngo izo nyubako zizaba umuyonga. ingingo ya 393 umva amagambo yahavuze kugira ngo tugere n'ibyo yavuze ku umujyi wa Chicago na Los Angeles. Kumva ibyo yavuze, yaravuze ku ngingo 393 igihe kimwe ubwo narindi mu mujyi wa New York ari nijoro bandarikiye kwitegereza inyubako zari zubatse ari amagorofa agerekeranye yerekeye mu ijuru. Izo nyubako zari zarahawe ubwishingizi bwo kuba ari ntacyo zatwarwa n'ibirimi by'umuriro, kandi zari zarubakiwe kwishyira hejuru kwa ba nyirazo n'ukw'abubatsi bazo. Urumva, zarubatswe ariko nta kubaha Imana ngo bahimbaze Imana babashije kugera kuri ubwo butunzi, ahubwo no kwihimbaza, n'ibirori, n'ibyaha, n'ubusambanyi, n'ubutinganyi, n'ibintu by'urukozasoni. Umva 394 ipica y'ibyongeye kunyuzwa imbere yanjye kwari ukugurumana kw'inkongi y'umuriro. Abantu babonaga ayo mazu yubatse nk'aho asa ntatashoborwaga n'inkongi y'umuriro, maze bakavuga bati afite ubwishingizi bwuzuye. Nyamara kandi ayo mazu yakongotse nk'amakakama ashonga. Imashini zizimya umuriro ntizashoboraga guhagarika uko kurimbuka. Abazimya umuriro ntibashoboraga gukoresha imashini zabo. Ibi byavuze mu 1909. Mbese bisohoye aya magambo yanditse mu 1909, mbese bisohoye muri uyu mwaka turimo. Ese ibi birimo birakwereka iki? Iyi si yacu igiye umva, wabyemera utabyemera, iyi si yacu igiye gukongezwa, igiye gushyiraho iherezo. Icyama muri uyu mwanya ari abari mu majyepfo, ari abari mu majyaruguru, abari iburasirazuba, abari iburengerazuba, abari muri uyu mujyi wa Kigali, n'abari hirya no hino babasha gukurikira iki cyigisho n'abazacyumva ikindi gihe, ni ukuri icyama buri wese agashyira amavi hasi akegera Imana bigishoboka kibonwa, kugira ngo abone ubwihisho, abone imbabazi z'ibyaha yakoze. Ntabwo Yesu yagiye ku musaraba aba ikiguzi cy'ibyaha byacu. Muvandi, kuki wazarimbuka nyamara Yesu yarapfuye azira ibyaha byacu? Ca bugufi umwegere muri aya masaha, ni nijoro, amasaha aratuje, wegere Imana nayo yiteguye kukugirira ubuntu. Umva amagambo noneho yavuze kuri uyu mujyi wa Los Angeles, ni ku ngingo ivuga ngo Chicago na Los Angeles. Yarabivuze ku ngingo ya 395 amapica y'ibigiye kuba vuba aha ku mujyi wa Chicago. Ubwo twibuke titre, ni ku ngingo ivuga ngo Chicago na Los Angeles. Ni ukuvanga ngo ibigiye kuba ku mujyi wa Chicago ndetse no mu yindi mijyi minini nayo anyuzwa imbere yanjye. Ubwo iyo mijyi yindi yavugaga titre ni Chicago na Los Angeles, ni ukuvuga ngo niyo mijyi. Umva amapica yamunyuze imbere noneho yavugaga ngo iki? Ubwo ni mu 1900, aya magambo yananditse mu 1906, aravuga ngo ayo mapica yongeye kumunyuzwa imbere. Umva, mu gihe gusuzugura Imana kw'iyo mijyi kwiyongera n'umwuka w'Uwiteka akigendera, imijyi irimbura, imiyaga irimbura na za serwakira irashega, inyubako zikomeye zisenywa n'umuriro n'umutingito w'isi. Mbega amagambo Imana yavuze ku ngingo ya 396. Yareruye aravuga umujyi wa Chicago, arangije aravuga ku mujyi wa Los Angeles, aravuga ngo umuburo usa n'utyo nawuhawe ku byerekeye no kubaka amazu mu mijyi ya Los Angeles. Inshuro nyinshi nerekwa ko none agaragaza ko uyu mijyi ya Los Angeles yagombaga gukongezwa n'umuriro, n'ibirimi by'umuriro ndetse n'imitingito n'imiyaga igahuha. Umva ku buryo amamashini azimya atabashaga kuzimya uwo muriro. Ngaya amaherezo yo kugera ku kigero cyo gutuka Imana. Ni iyihe mpamvu yateye kuba uyu mujyi umva Kigali ntago yubatse nk'uwo mujyi.
umva wari utuwemo n'amamiliyari ufite ama etaje ageretse amagorofa umva inshuro nyinshi ariko yakongejwe. Umva bari bakoze ibirori nk'uko i Babuloni bakoze ibirori. Bamaze kubikora wari ufite ijambo cyangwa se wari ufite mikrofone, navuga ngo wari ufite speech. Arangije bagenda uko bagendaga bashimira abantu batanga ibihembo bitandukanye. Noneho uko umuntu yafataga ijambo akavuga ati ndashimira bamwe, akavuga ati ndashimira abatunganyirije amafilime n'abayakina, nibo bamfashije kugera kuri iki kigero, kuba mbonye iki gikombe. Abandi ati ababyeyi, abamama, abapapa. Bagenda bashima ababyeyi, barangije bamwe bagashima umuyobozi wabo, kugeza igihe nta n'umwe wigeze uvuga ijambo bavuga ngo ndashima Imana. Noneho uwo muyobozi wari ufite ijambo arangije igice cya mbere kirangiye, igice cya kabiri aza kuvuga ati ariko igice cya mbere kirarangiye, ariko reka bamaze bakora amatora baravuga bagenda batanga amanota. Umva abatunganya amafilime n'abayakina bafata umwanya wa mbere babaha amanota ya 11. Ababyeyi, abamama bafata umwanya wa kabiri babaha amanota 3. Barangije umuyobozi wabo bamuhereza inota 1. Barangije baravuga ngo mwitegereje ukuntu Imana umuremyi w'isi n'inyanja n'ibirimo byose, atumva mwabonye ukuntu yakuruye ikirizo ikaba yafashe 0 akimara kuvuga amagambo n'ubwishongozi bwinshi n'ubwibone bwinshi. Abari bari muri ibyo birori bose sugukwenkwenuka, baraseka, baranezerwa, barishima, barayiteragura hejuru ati n'ubundi ni umujyi. Umva ntakubaha Imana dufite, ati ubundi si Imana ivuze iki? Birangira mu minota, mu masaha runaka Imana yavuga ati ndi Imana ifuha. Ibyabo byose bihita ibishyiraho iherezo. Muvandi turashoje, ariko nubwo dushoje uzirikane ko Imana itanegurizwa izuru. Ibyo wowe ubiba nibyo ugiye gusarura. Nimba ubibira mu mwuka uzasarura ubugingo buhoraho, nimba ubibira mu mubiri ukaba witwara uko wishakiye, iherezo ryawe ntago ritinze. Abaduteze amatwi kuri radiyo, reka twongere kubabwira ngo kuko amasaha yatujyanye, tubaye nimero ya telefone muduhamagaraho kugira ngo tubagire inama, nimero igendanwa. Ariko nongera kwinginga abantu babwira ngo ca bugufi wegera Imana, Yesu yicaye ku ntebe y'imbabazi. Umwinginga umusaba ati umva Mana, ibyo nakoze birahagije kundimbuza. Nyereka ibyaha nakoze nihane bigishoboka ko ubonwa. Nimba ibingibi birimo biragaragara ari ikimenyetso cy'uko abantu bigometse ku Mana, nanjye uje kurimbura iki gihe cya none, nanjye nabonekamo. Rero ndashaka ubwihisho muri wowe. Usaba Imana guhishurira ibyaha wakoze. Yesu aravuze muri Matayo 11:28 ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimusange ndabaruhura. Noneho umusaba guhishurira ibyaha wakoze, ni nijoro amasaha aratuje, akwereka ibyaha uturiza imbere y'Uwiteka. Ntuhe Imana igihe, ureke iguhirondore mu butoya mu bukumi, mu kurambagiza urambagizwa ibyo wivurugusemo byose. Nimara kubikwereka usaba Imana imbabazi, n'umutunzi w'imbabazi iraguha imbabazi.